Director, ibyo bintu ntabwo byanditse muri Bibiliya, ariko Mana niwe sporting director mushya w'ikipe ya Arsenal. Mana rero uyirinde iyi kipe. Andrea Berta, urugendo rwe urusiga amavuta, urusiga icyo bita anointment. Mana urubatize, nibura ruzaba ari rwiza, kuko ikipe yajemo ni ibingibi ifite ubushobozi bwa Champions League shwi da, Premier League iraba iya kabiri, ahubwo ninareba n'umwanya wa kabiri mbona yawuvaho. Mana, ubwo Mana rero iyi kipe igusabye yizeye, uyirinde, uyirinde ikibi, uyirinde inyatsi, uyirinde umwuka mubi, uyihe ubushobozi, kuko ubwo ufite ntabwo buhagije, ubwe Arsenal ifite ntabwo buhagije. Arsenal ndayisabiye nizeye, ariko nyine nayo ni ugufasha uwifashije, ora et labora, si byo se? Mana urakoze rero, Arsenal turayisabiye, dusabye twizeye, amen.